Ihuriro ry'abagize inteko ishinga amategeko baharanira kurwanya jenoside rirasaba abanyarwanda bose gukomeza kuba hafi abarokotse jenoside muri iyi minsi ijana yo kwibuka abishwe muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ari nabyo tukizwa na Jean Paul Maniraho aho yafatanyije na Benjamin Niyokwizerwa. Visi Perezida w'iyi komisiyo Depite Nirere Marie Therese avuga ko nubwo abarokotse jenoside bose bagize ibibazo bikomoka kuri jenoside yakorewe abatutsi ngo hari ibyiciro byihariye bikeneye kwitabwaho kurusha abandi. Abo ni abakecuru n'abasaza bagiye batuzwa mu mpinga nzima. Nk'ihuriro rero tujya dukora buri mwaka muri iki gihe cyo kwibuka muri iminsi ijana, dushaka umunsi umwe tugasura bari abakecuru mu mpinga nzima zitandukanye. Biranabashimisha cyane rwose, hari ubwo bagiye badusaba ati ubutaha muzazane n'abana bato banyu baze bakinira aho ngaho bitwa abasukuru bacu. Imitwe yombi y'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda ifite inshingano yo gukumira jenoside no kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma mu guhangana n'ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Ibyinshi muri ibi bikorwa bigaragarira muri gahunda ya sena ifite inshingano yihariye yo kugenzura ibahirizwa ry'ihame remezo rirebana no kurandura burundu ivangura n'amacakubiri no gushyira imbere ubumwe bw'abanyarwanda. Muri iyi minsi komisiyo y'ububanyi n'amahanga ubutwererane n'umutekano muri sena irimo kuganira n'inzego zirimo minisiteri y'uburezi na minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu ku kunoza imyigishirize y'amateka y'u Rwanda harimo na jenoside yakorewe abatutsi. Kwigisha amateka byihariye bitavangwa n'andi masomo ugasanga biri muri sinzi ukuntu babyise bagenzi banjye hakabaho isomo ryihariye. Ku rundi ruhande, umutwe w'abadepite ufite komisiyo y'ubumwe bw'abanyarwanda uburenganzira bwa muntu no kurwanya jenoside ifite mu nshingano gukurikirana ibibazo birimo n'ibifitanye isano n'ingaruka za jenoside. Perezida w'iyi komisiyo Nyirahirwa Veneranda avuga ko zimwe muri gahunda za leta y'u Rwanda zo gufasha abarokotse jenoside n'abandi banyarwanda gukumira jenoside no guhangana n'ingaruka zayo zigenda neza, izindi zikaba zikirimo ibibazo nk'uko byagaragaye mu isesengura iyi komisiyo yakoze. Minisiteri y'ubutabera yabajijwe imanza zaciwe n'inkiko gacaca zitararangizwa impamvu zabiteye, naho Minaroke yabajijwe impamvu hatashyizwe mu bikorwa umwanzuro wasabaga akarere ka Ruhango gukemura ikibazo cy'urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi rwa Kinazi rwinjiragamo amazi. Uturere 14 nitwo twonyine twanditse amateka ya jenoside yakorewe abatutsi ubwaho hari kuri minubumwe. Komisiyo kandi yasanze ingengabitekerezo ya jenoside ikigaragara bitewe n'ababyeyi bagoreka amateka. Ihuriro ry'abagize inteko ishinga amategeko baharanira kurwanya jenoside rivuga ko rizakomeza kuba hafi abarokotse jenoside harimo gusura ku buryo buhoraho ababyeyi b'intwaza babuze ababo bose muri jenoside yakorewe abatutsi, gukora ubuvugizi abageze mu zabukuru badafite ubushobozi bwo kwita ku miryango yabo no kugenzura ibahirizwa ry'amategeko n'ingamba zose zigamije imibereho myiza y'abagizweho ingaruka na jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994. Jean Paul Maniraho, i Kigali.